Kuki ukorera ku munsi? Menshi ukorera ku munsi nka bitatu. Bitatu. Hari. Aho nifuza agomba kuba yarize. Wenda nka kaminuza wenda. Urumva ko umuntu wize, buri muntu wize n'utarize barashobokana. Ariko abantu bize ari babiri ntabwo bashobokana. Cyane. Gute se? Ari uko tujye kujya ahantu. Nuri yavuga icyongereza njye bakora ndacyumva bakana mu ibanga yonyine ntakumva ariko njye bakora ndacyumva neza bizampesha amahoro nawe bimpesha amahoro ntibigende neza bivuze ngo niba bazaba baguca inyuma bakaguteretera umugore bakoresheje icyongereza aho ngaho umugore wawe nta kibazo ntacyo uzamutwara sinamuke ariko ndacyumva neza ariko nkimva nkabimenya rero bavuga iki izindi intandaro Yes, reka tubasubize tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane mwe mukomeje gukurikira ibiganiro bitandukanye bya Target TV. Njyewe nitwa Masunzu. Nuko mu mazi mwese mubibona turi muri gahunda yo kugenda tuzenguruka hirya no hino mu Rwanda dusura n'abantu bagiye batandukanye mu mirimo yabo ibibatunze umunsi ku wundi. Ahantu twicaye ahantu turi twakoze urugendo runini cyane cyangwa se rurerure cyane niyo mpamvu twahise dusaba agatebe ngo twicare. N'ahantu hazwi ko havuye umugabo witwa harya yitwa ndera witwa Babuji ari mwibagiwe yitwa Babuji ni umugabo wamenyekanye cyane ku mvugo ze yakoreshaga ariko magingo abantu bamuhuriye irengero ese Babuji yagiye he ese aka gasantre bamusanzeho niho yaba akiri cyose muraza kubimenya muri ikiganiro tugiye kugirana n'umwe mu basore bakoranye nawe cyane cyangwa se bahakorera niko twavuga agiye gutangira atwibwira umeze gute umusaza sawa amakuru amakuru yari meza witwa ni wowe yitwa Rukundo Emmanuel aka Mafiyeri Mafiyeri ni izina ryavuye kuki amandatiye ibi byinshi cyane iyo birenze nyine kuri ubu kujya ujye batandukanye mu ishuri mu kazi ahajya hatandukanye hose wowe ubwo ryose bwatumye bakwita Mafiyeri hari ukuntu bakantu bakora hiti nyine ukuntu nyine runaka agaki aba naza ngo anagutanga komedi kwati simeze ute mwana nyine agatuzi hatimeze fresh na rero iyo tano kanya yabyuriraho bijya neza na rero no no una tiro du komedi du komedi ratuzi komedi ratite nyaka rageza kamwe twa gerageza kamwe twende abantu bafite kuri ki a komedi sankumva za ukindanga ukira hanga amasi bazambaje zangana ko ya ibyo bintu byavuye ku mugabo tuza kugera witwa Babuji hano hakorera iki mafi ni mu pakiza pakiza ubona umuntu ukora iki mu pakiza ni cyangwa ya pakiza mu dodo kuri muto cyane se bino bintu bishobora gute se muto cyane amezi ubwana ubona umuntu muto cyane nabirenze ubundi ubuze nyine kuko kinyi niyo herekera nyine udetaye ngati ngo murahora akomeye nganye ngo arakomeye n'ubushaka nyine mibereho nyine bazaba buri munsi Mafiyeri se ubundi avuka hehe afite imyaka ingahe Mafiyeri avuka ijabana muri mureshya cyaka 25 ukiri muto cyane se n'iki cyatumye njya gushakisha amafaranga cyangwa bino wabitangiye ryari no mbitangiye imyaka 5 kuvuga ku myaka 20 wari watangiye gushaka amafaranga cyane rwose warize se ko nzi ko imyaka 20 umuntu hari amashuri wenda aba atarasoje ubwo kimwe gatandatu segonderi wigaga heza yajya ari ijabana yamukuretse n'ubundi icyo utakomeje se nk'umushyiro na za kaminuza ubuzima bwiza bugoye cyane uri umuntu warangije baba baritanze cyane ntanigiye buriya nakwiye kubivuga ajya wera kubona bidahura ariyo pari ajya ngo ukomeze wirushye mu mutwe bitavamo dore niyo ubuzima niyo mbona byari inyungu kano kazi se karagutunzera cyangwa ni ukugira ngo ubone aho wirirwa akazi karantunze bakubwira bati ngo mbona nirirwa ntabwo nandi mayibonye kagutunze gute kugira ngo na wa muntu munganye imyaka w'umushomeri yumve ko hari ibintu akwiye gukora kino kantunzeho uzabwa buri munsi kambeshejeho karanyambika kamera neza n'umbe bati ndabona ameze neza nta kibazo
nuko n'abagibana bose mu muhanda yego yemaye bobo wakora ukikora iki ubushumeri ukabwikuramo use imyaka 5 ishize hari ikintu gifatika kakugejeho kano kazi ko gupakira imicanga n'amabuye eh ari cyane cyangwa ari munsi uko ugenda uko bucya kugira ngo yegere yisumbura aho bundi niba uyu munsi uguze ihene ijaje no kunda wava kuko wako kaninzi cyo kwaga n'amabati kubaka nawe sari inzu ufite cyangwa amabati abaryamye wabo cyeza kuyubaka cyo kibaze igeta abimeze n'iyo ngo yubake tabayishyira hasi nyine urabyumva nawe nyine ubuse ufite nk'amabati angahe mafiye 15 so wakize amabati angahe 25 ubushobozi bwo kuzayubaka buraharira leta iramutse igwaye cyangwa cyo kubaka wahita ufatiraho aho kanya aho aho guhombya aho ubu ufite nk'amafaranga ari kuri konti niba atari ba kwizigamye ngaho wakwizigamye niba ari nta gihe umuntu ubundi kwizigamye itandukanye aho kumenya ngo ibanga ryanjye wati na mfite ngo miliyoni ako wenda niyo mfite ifite ayizava mu mitungo yanjye usiyereka kubika udufaranga ra cyangwa kuko urubyiruko rw'ubu ngubu agera gutya baba bakoreye udufaranga ubundi ku munsi ukorera nkangaha ubundi wenda ngeranyije wenda uri muri ugira wenda ubundi kuri igihumbi wariye ntiwari sawa genda neza nta kibazo ubundi kugereranya ntabwo mbona ngo niyo nkuru menshi ukorera ku munsi menshi ukorera ku munsi nka bitatu hariye kugira ngo ushobora kubijya munsi wapi nabijya munsi tubwire rero ukuntu yakoresha kugira ngo na wa muntu wundi winjiza bitatu yumve ibanga amafiyeri yakoresheje kugira ngo abashe kugura amabati ya ikintu umuntu akoresha ngo byose abigereho ajya mu itsinda wako kore ukuriye igihumbi cyangwa bitatu ntibishyire mu itsinda wabigika cyangwa ukabinywera cyangwa ukabyishimishamo kugira ngo n'ubutanya yaze yote azagwire ibintu bigende neza wakuze ngo yabika mfa nta biki ku bundi urakoresha kubyoza umusaruro ako akenshi ubundi ugiye mu itsira cyane batika ubuzima nka senkani ugamije atari tujya kurangira warakure wakure ndi andi senkani ya yandi abyoje umusaruro bano yuzuye umva za senkani ibintu byakoze uzabona ho wongera bimera neza niyo nzu ngo betoni atrayizamo nibyo se guze byose nzu ugizweze neza kirazi bakamwe nzu yawe kirabo kihaye rwose ya kiguza ngaho abona kiguze cyagiye bampa barebye icyo ufite barakubwira ngo nawe kuguha ikibazo eh rwose nta kibazo mugore shiza mugore zamuza na ryari na fiye myaka 25 ntabwo ari mike ari mikeya akaburiya kimwe cyambi ngo kwiyubaka mu gihe ntahaze inda yanjye kuze ndi ya kabiri byagorana ubundi banza zinda yawe nyuma kuyihaza uzane ya kabiri ese ubu niyo muzana nkamicisha inzara njye nzanungutse ahubwo nzampomba zampomba zavuga ati ke mafiye n'ufiye ribwe ntakigenda ahubwo yiyokeraga ahubwo nta kintu ariho unitonze neza wa mwana nkamuzana ahubwo ikintu cya mbere uri guharanira kuko atima nziye umugore ubundi isura yaje afite ayigumane ntatikuza ngo yandi njye njyana ngo ugutikuze ahubwo noneho agatikuza yiyongera ariko watangiye gutereta ku buryo anytime n'ibicamo zawe tumushyira mu mago cyane rwose gusa nawe abakobwa bagusuzugura bakavuga bati umuntu ukora akazi kameze kuriya kuba twakundana ntabwo biri hafi gusa ubwo wasuzugura ushyike ni makeya nambe niho kamukujya mu nzira abantu banyuze nawe avuga ati umuntu ahubwo wandenze aho kanishyuriye mu nzira ahubwo watangiye gutereta tu gutereta na tereta akorera mu mashuri ya tereta ese umukobwa cyangwa umugore wifuza kuzabana nawe niba umeze gute agomba kuba yujuje iki ahubwo ntiyifuza agomba kuba yarize wenda nka kaminuza wenda wumva ko umuntu wize buri muntu wize n'utarize barashobokana ariko abantu bize ari babiri ntabwo bashobokana cyane ari uko tujye kujya ahantu niyo yavuga icyongereza njye bako ndacyumva akana mu ibanga wowe yonyine ntakumva ariko njye bako ndacyumva neza bizampesha amahoro
bigende neza. Bivuze ngo niba bazaba gucinya inyuma bakaguteretera umugore bakoresheje icyongereza, aho ngaho umugore wawe nta kibazo, ntacyo uzamutwara. Sinamukeka ko nacyumva neza, ako nyumva nkabimenye, kandi bavuga iki izindi intandaro. Yewe iyo ushaka amahoro, urabyirinda ubundi. None se ubwo icyiza ni uko wazana umuntu ukurusha ibyo bintu byose, cyangwa ni uko wazanye ahubwo uwo munganya? Ubundi uwo munganya niwe nta kintu nta terambere yakuzamuraho. Niba njye mfite akazi runaka nkora, naje akazi runaka gukora, mfite kuba akora niyo nkora, tukunganirana. Rero azana wa wundi utakunganira, kandi rwose asubira inyuma. Ibi bitiyo biri inyuma nibyo mukoresha mu gupakira amamodoka? Iyo dukoresha gupakira amamodoka ibi ngibi. Ese ko ari byinshi ubu ngubu umenye icyawe gute? Ntabwo nakeberwa. Ari nk'iyo karamu ubundi buriya ariko uko mbyita ngewe. Iyi ni ikaramu ubundi. Ubu ngubu ubu nyiracyo. Uba arakizi. Bakimenye. Bagashe ngo batishinge iki. Nanga yo. Ngira ngo buri wese apfa gufata. Oya afite iki. Cyangwa barashyizeho akabikamenyetso. Icyanya se. Nyumva nkiri waburangiye buriya. Bamuziranye. Cyane rwose. Uhamagaze uhugukira buriya uhamagaze aha ngaha. Hanyuma se kano kazi kanyu ubundi mugakora mute, mugira hano ryari, bigenda bite? Ubundi aha ngaha nta saha ubundi umuntu agira yo kuhagerera. Isaha yose ubu niyo waza. Aho utavuze ngo waza nijoro? Wenda nka nyumva mu gusaha moya. Ugataha ryari? Nka saa mbiri cyangwa saa kumi n'ebyiri gutya. Ubwo wasabwe ngo naragafunze kare, nkitira no mu isantire bisanzwe nyine. Ubu iyo usoje akazi ku mafaranga wakorewe ujya kunywa agacupa nk'umuntu w'umusaza? Oya, ntabwo nywa inzoga mu ntuza mu mibyizi. Ubu watangiye ku munsi wa mbere w'inzoga, imyemerere ipfuye nyine y'aho ngaho nyine. Abisa kugira ngo nibwo uyakure bati niba ushobora gukanywa, kanywe akazi agashoje. Nabyo nyine wabitanze, bimeze neza. Ubu se ubu niba mpera umunsi ku wa mbere, inka nugira ku gatanu cyangwa ku gatandatu nukaba itsinda nkayabura, ngo nishimiye kunywa. Ni ka kazi n'ubundi kakwiye kumenya nk'iki ku kwinywera gusa ndi bisanzwe kikaba kamariye. Se mu kiminota nkangaye ku munsi? Ntabwo ari buri munsi, kabiri mu cyumweru, ku gatatu, ku gatandatu. Utangangaye? Nkangaye bibiri bibiri. Ubaye bine buri cyumweru, hari ahantu bibika ku buryo bwihuse nta kibazo? Rwose cyane. Hanyuma ahangaha twicaye ngira ngo hari inkuru yamenyekanye cyangwa se hari umugabo wamenyekanye cyane witwa Babuji. Babuji, impamvu twanaje hano ni uko tuzi ko nyine donke hamenyekanye kubera uwo muntu witwa Babuji. Ubu ngubu abahe? Aba tuzi ahantu aho. Bakwiye yaje atagenda. None se ubundi Babuji hari umuntu wambwiye ngo n'ubundi ntabwo yakoreraga hano? Ntabwo yakorera aha ngaha. Bakwiye yaje yitemberera nk'undi wese. Waramubonye nawe urimo? Namubonye iyo urimo gusa. Ahita agenda. Kuva ubwo. Noneho bivuze ngo n'undi muntu ashobora kuza atari Babuji akinjira hano mu kazi mugafatanya? Oya. Ndetse aho izakorera ubundi? Oya, aho izakorera aho ngaho. Ubwo usa yaje nk'umugenzi yigendera bisanzwe. Noneho bikwita ari uko atari n'umunyamakuru we waje aho ngaho nyine. Abanyeyi babiri ahuye nyine gutyo nyine abaramenyekanye gutyo gusa nyine. Wahoze aho warengera cyangwa abandi mukorana? Wapi ntaho hazi. Ubwo se agenda burundu yongera kumubona? Ya birumvikana. Hanyuma urubyiruko wenda rutandukanye ruba rubonamo ko ino mirimo bakavuga bati ko byasikose bano bantu, umuntu mutoya nk'uriya ajya kwikorera ibintu by'imizigo, ese nta ngaruka birakugiraho ra? Imizigo? Ubundi imizigo n'ubupakiye biratandukanye. Hari ukwikorera n'ukoresha amaboko, ibintu bitandukanye. Ubundi ubundi imizigo ni abantu bikorera ku mutwe. Niba se warikoreye njye nkoresha intoki zanjye Imana yampaye, nawe nkoresha iki umutwe ngo nikorere? Wowe ukwiye kwikosora bishobora njye bakora amenye kurusha iki igitiyo cyane. Abantu se bajya wenda urubyiruko rundi muri karitsiye rero baravuga bati bamutiye gukora ingendo umeze kuriya wapi ni wafeke ntitwagendana ntitwagira gute? Iyo ni babandi nyine batazi ngo ajye akazi nyine. Uzi ngo ajye akazi ntabwo bavuga ayo magambo yose. Kubera ko akagezemo ukabibona, twatuzwa abantu batujije banga koko kubirya bwose. Katavuga ati kubiri kose hari uko bimeze. Icyo wababwira? Icyo nababwira ni uko
byo gupinga abantu natwe kwa turanga baturi mu kazi baturi nka mayibo buziranga kibereye mu kazi kudupinga ngo bangu bakwifisa ibitiyo wapi wabute ku ucanga ugiye mu kazi runaka none ukazi ugiye mu wenda ntuze kurushumusha hano kuri tizanga anyuma iminsi mikuru iri hafi kugera yiteguye gute yiteguye neza cyane rwose nk'umuntu wizigamye yiteguye neza cyane rwose ese nk'aho uzakoresha kuri nawe rarangana iki na bona ubundi ngo ku munsi mukuru niba akoresha wenda n'icumi kuko barigumye umwaka wose kuva ati mwaka urangire icyo ngezeho icumi ryaba ririkera icumi umwaka wose kwinezeza gusa urumva ndengeje nawe muri Afrika nyine yandariye nyine ipfuye nyine undi mwaka wagusanga mu bihumbi ngo bikaze cyane aho niba dukoresha ijumbi none ugiye gukoresha ijana nakuntu nyine umuntu yigira arava ati none mbonye ijumbi ijana ndiyemo senkani aho wari upfuye abakoresha make ku buryo n'ikindi gihe uzizamura ibyo byo mu kwa kane bari imfura gusa ntagiye utava no mu rugo urumva niba uramariye kwisagura cyane umva ni nk'ahandi yamvura izava ukaza mu kazi niba itakabaye ngombwa ariko igihe cyose ni ukwitoranyiriza ubundi ufite gukora undi munsi cumi y'urugero ariko ejo ntiyinjize se umushoro wawe ntabwo akizamugurira mu minsi mikuru nzanywa kano kamushimi kimwe n'umukunzi wanjye nyine w'uwo mwaka nyine wa fesi venti alalalala nyine ahari hose nazambona ko mbivugira ngo ahantu hose n'ubundi hari igihe byamugira kuko nakoresheje ikoranabuhanga cyane kuzamugura agakanzu kameze neza k'ubwenge nyine umukecuru se ntakantu uzamugurira umukecuru ni ukumuneza cyane ariko umuntu wakubyaye urimo kumuneza imbere y'abandi bose bari bamuguriye igitenge bati umukecuru wundi igitenge cya noheri ibintu bimeze neza aragushimaje nk'umuntu wakubyaye bikagenda neza wese uzambara iki imyenda nzambange ibihano ateguye buriya cyane ndaba amaze kuyibika yibitseho cyane rwose wenda ni ko natazaza nkana ku munsi mukuru ubibone wenda kandi nagushoboke wazana zikabira nta kibazo wenda igihe mwatanga intuza nk'ikiganiro runaka abatumwe ni ukwiyemera ngo ni iki naje wabibona bakaba ko iyo tuvuga byose tutabeshya tubishyira mu bikorwa hanyuma aka gasantiri se ni irihe banga ribaho wenda ni irihe banga rihari ku buryo ni ibintu bishobora gukurura abantu wenda icyo mwaba murusha abantu muri aka gace k'iwanyu iyi santire imeze neza ni iy'amahoro nta rugomero habera nta bujabo habera kubera ko polisi yatwegeye nta kibazo bimeze neza bityo turusha abandi bose kuba kano mu isantire polisi iri imbere yacu ni ibintu by'agaciro bihambaye cyane n'akagari ibintu byose n'amashu n'amavuriro byose biri hafi yacu nta kibazo nakomeretse byaba kwa muganga kanya bitamugoye abonye bari no kubakira umuhanda hafi ahangaha ni umuhanda niwo warubatswe nta kibazo bimeze neza uriho ujya mu mujyi ahantu hose hose uhagera ubundi uriya muhanda aho ari gasanze uyu ukomeza gutya ujya hano ujya mu majyaruguru bizabyumva ku gisenyo tukagera hose hafi ye katugushimire cyane samu na kazi